ntakabeshye numurozi karoti numurozi ntago natinya kubivuga yatubereye mu nzu agiye kuyivamo ayivamo ataduseza ataduhaye n'urufunguzo turebe mu idirishya dusanga yasizemo ingoma na nyiri inzu waza gupfa karori tumubaza urufunguzo niyo atubonye ahita yihuta ngo njye hazagira umbaza ubusa nzahangana nawe ari mwisiba yacu cyo dusaba inkunga dusaba nuko mudukurira mwisiba kuko induru ivuga buri munsi ninjoro abantu bakabyuka bayobozi bakararayo nicyo kiturembeje aba bagabo batawe muri yombi ku bufatanye n'abaturage batuye muri aka kagari ka Buhiza n'inzego z'umutekano z'abanyerondo ni yakaremye sharire ufatwa nk'umurozi ruharwa muri aka kagari ka Buhiza ndetse ngakaba ari n'umupfumu n'usabwe wera Jean Christophe waturutse mu murenge wa Mageragiro mu karere ka Nyarugenge aho yaragiye muri aka kagari ka Buhiza aje kureba iyakaremye yitwaje ibyatsi agacupa karimo amavuta ndetse n'ihembe uruhande rwa usabwe wera Jean Christophe waruvuye mu murenge wa Mageragere we ahakana ko atari umuvuzi gakondo ariko ngo yaraje kunga iyakaremye sharire nyuma yo ngo yari yaramutakiye amubwira ko yavunwe n'abaturage atabasha kugira icyo yikorera nunga gakondo kinyarwanda umuvura gakondo urugaga rw'abavuzi gakondo rurakuze rufite ngewe ndunga ndunga narenganyijwe kuko naje ntabaye umuvandimwe mbigenderamo urasaba iki kuri ubu ikintu nasaba no kurengarurwa dore ko ndera abana nta mugore mfite ubu abana barwaye hahamuka ibi ngibi nabasobanura ko mbikoresha nk'uko hari ubunga igicucu hari ufata imitagara akakandisha cyangwa imborera iri urabizi niba uri umuntu kurumika bibaho nange irembo ari ukuntu ndishyushya reba nkakora utuboko tumeze gutya hari akakati nkoresha na papandi n'ubukungu no kurenga nkunurwa nkasanga abantu iyakaremye sharire we ahakana ko atari umurozi ngo nubwo hari umuturage bamushinja ko yishe ngo nta rwego na rumwe rwamushinjije ko yaba yishwe n'uburozi agasaba ko yaba arenganurwa ngo kuko gutabwa muri yombi kwe abifata nk'akarengane ibyo kuvuga yuko njyewe ndi umupfumu ntabwo ndi umupfumu kandi nta muntu naruze iyo mba naruze umuntu nari kujya imbere y'ubutabera hanyuma amategeko akabimanira dore ko ntawe mfite ivuriro hano mu Rwanda haba harahagaze hakagira umuntu uhagara ko njyewe mpafite ivuriro kandi ikindi iyo mba naruze uwo muntu hagaragara gihamya wa muntu akagaragaza gihamya yuko namuroze hari muganga umuganga akaberekanye ko uwo muntu yabarishwe n'uburozi ari njye w'umurozi mu cyumweru cyashize hari kuwa kabiri umugabo witwa Imabure twari iwe turimo kunywa muhereza amafaranga mu mpi cyo kunywa ntiyakimpa aramvuna amvuna aka kaboko nibwo akaboko rero kakomeje kubyimba uko mukareba gutya kamaje kubyimba none ngiye nahamagaye n'umuvandimwe kuko twigize kubana mu gace kajya muri Mageragere yabwo ntega nakomeretse kandi mu rugo ngiye nyine umuntu yaramvunye akaboko gakomeje kubyimba nubwo twiyunze ntari komerewe nabi ati ngiye kuzashaka umwanze nkusure ati sushyiraho pomade nkiyo ni pomade nyishyiraho hari igihe waba uyimasa nabi abari unasaba kurenganurwa kuko ngiye nasaba gufasha nk'uko umuntu uje kunyunga uko mubire yuko akaboko kameze nibwo ufasha ndimo gusaba nkuko kugeza isaha nasaba n'ubufasha bwamfasha kugira ngo nivuze akoko kuko kamerewe nabi ibi byaje guhabwa inkwenene n'abaturage batuye muri aka kagari ka Buhiza ngo kubera yuko icyifuzo cyabo ari uko yakabaye avanwa muri aka kagari agashaka ahandi yerekezwa n'umurozi ntago natinya kubivuga yatubereye mu nzu agiye kuyivamo ayivamo ataduseza ataduhaye n'urufunguzo turebe mu idirishya dusanga yasizemo ingoma na nyiri inzu waza gupfa karori tumubaza urufunguzo niyo atubonye ahita yihuta ngo njye hazagira umbaza ubusa nzahangana nawe ahatari umurozi si ubwo nihe ahubwo azadukurira ingoma mu nzu aduhe n'urufunguzo rw'iyo nzu iyo inzu iracyafunze iracyafunze hashize igihe kingana iki ifunze hashize amezi atatu mwayikodeshaga ngahe mwayikodeshaga bitatu twumva ko ari umupfumu ahubwo avuga imiti akoresha uriya yasanga arengana wari wamuhamagaye
uriya ari umupfumo n'imitakoresha yizana ahubwo ayigaragaza bavuga ko ari umupfumo kandi mbona n'abantu bajyayo niba bagiye kuraguza niba bamubyendereye ntago mbizi ariko acumitse mu gace k'iwacu numva ngo ni umupfumo kuko ntiyavukiye mu gace ko mu buhiza nanjye namubonye acumbika aba inkunga dusaba nuko mudukurira mu isibo kuko induru ivuga buri munsi n'injoro abantu bakabyuka abayobozi bakararayo nicyo kiturembeje ninjoro twumva arimo kurwana bitewe n'uwo mupfumu uri wundi yazanye niba ari umupfumu usaga mbizi ariko rero icyo dusaba twebwe mu isibo yacu ni uko mudukurira mu isibo akajya ahandi Ndungutse Foste ni umukozi w'akagari ka Buhiza ushinzwe imibereho myiza n'iterambere ry'ubukungu aragaruka ku mpamvu nyamukuru yatumye aba bombi batabwa muri yombi bakaba bagiye gushyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngo ubundi bakabirebana ubushishozi iki kibazo twakimenye mu gitondo kare kare kubera ko aba bantu bafashwe nijoro uyu mugabo witwa Charire twari tumuzi nk'umuntu utuye ariko akabakekwaho ibintu bijyanye n'uburozi ariko kubera ko nta gihamya twari twabo nani yo mpamvu tutigeze dufata icyaha nk'icyabaye kuko nta gihamya gifatika twigeze tubona rero nk'uko mwamaze kubyumva n'abaturage babivuga yasuwe n'umuntu kandi bigaragara ko ubuvuzi bwe budafatika kuko ubuvuzi tuzi bwa gakondo ni ubuvuzi bukoresha ibimera kandi bufite ibyangombwa mu bigaragara rero nta byangombwa bafite niyo mpamvu twabafashe kugira ngo baze hano ku kagari tubigishe nibura bashyikirizwe n'inzego zibishinzwe ubwo twakubukaga kuri aka kagari ka Buhiza abaturage bari benshi harindirwa imodoka y'umurenge wa Jari kugira ngo aba bombi babe bashyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB ni mu gihe yakaremye Sharire we yavugaga ko babaye batamushaka muri aka kagari yakabaye ahabwa uburenganzira kisubirira mu karere ka Rulindo mu kagari ka Bubangu ngo kuko ari afite amamuko kandi bo batamukekera amarozi BTN TV mu kagari ka Buhiza mu murenge wa Jari Ndindahiro Valence Papi Ni kuri uwa gatatu nibwo Kigali mu Rwanda hatangiye inama isanzwe ihuza abaforomo n'ababyaza baturutse mu bice bye bitandukanye by'isi igamije kurebera hamwe ibibazo bagenda bahura nabyo urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda RNM umuyobozi warwo ariwe Gitembagara Andre asobanura icyo iyi nama igiye kuba yibandaho inama ubundi ni professional seminar ni inama dusanzwe dukora buri mwaka uretse ko yari yarahagaze kubera ikibazo cya COVID abantu batashaka guhura ni inama duhuriramo nk'abahugu bimwe byo muri Afrika nabindi by'Iburayi tukaganira mu byukuri ku mwuga wacu ku iterambere ryawo n'ibibazo duhura nabyo mu mwuga wacu uyu munsi wa none rero inama yabereye Kigali twayikoze tuganira cyane cyane kuri dokima ya WHO OMS yita Global Strategic Directions for Nursing and Midwifery ukuvuga ngo ni imirongo ngenderwaho OMS yashyizeho ifasha ibihugu kugira ngo iteze imbere umwuga w'uforomo n'ububyaza mu bihugu byabo iyo dokima igomba kuba implemented mu mwaka wa 2021 2025 twariho tureba rero ibihugu byacu tugeze hehe mu kugira ngo dushyire mu bikorwa ibiri muri iyo dokima ndetse tunareba n'ibibazo byagiye bibonekamo kugira ngo turebe ko twaha advice cyangwa se twaganira na governments zacu uko iyo dokima yagombye kujya mu bikorwa cyane cyane kwigaragaza uburyo umwuga wacu wagombye gutera imbere haba mu bijyanye n'imyigire haba mu bijyanye no ku abize bagomba kubona imirimo ndetse no kugira ngo abafomu n'ababyaza baboneke mu nzego zifata ibyemezo ndetse no kureba uburyo twazamura aho abantu bakorera service delivery ni ibyo ngibyo uko ari bine rero ya dokima ivugaho rero niyo turo tuganiraho n'ibindi bibazo bindi byo mu mwuga wacu akomeza agaragaza ko kuri ubu mu Rwanda gikomeje kugaragara umubare mucyo w'abaforomo n'ababyaza biturutse kuba ikiguzi cy'uburezi mu Rwanda gikomeje kugenda kirushaho kwiyongera ndetse agasaba ko bagakwiye no kugira urwego rubahagarariye muri Minisiteri y'Ubuzima cya mbere basaba kugabanya cost y'imyigire cost of education ko umuforomo ubu ngubu kwiga byibuze biramusaba hagati ya miliyoni 12 na 15 aba ni amafaranga menshi cyane ugereranyije n'ubuzima bw'umunyarwanda uko bumeze imiryango yacu kuteye urumva birasaba yuko cost y'imyigire y'umuforomo igabanuka no mu byaza cyane
ku buryo mbega leta ibishyiramo imbaraga ku buryo umuforomo cyangwa umubyaza ajya kwiga bitamuhenze. Tukaba twafata abaforomo n'ababyaza abakandida prive bakaza bakiga atari gusa ya groupe y'abantu bahabwa bourse na leta kuko ni bake cyane. Ikindi cya kabiri bikenera ko hazamurwa bije ya implement y'abaforomo n'ababyaza nawe mwe dutraininze bagombye kwinjira mu mirimo bagakora. Uburyo dushyiraho strategi za retention zituma abantu batava mu mwuga ngo bagende. Kuko turabona ko abanasi bacu benshi n'ababyaza baragenda bava mu mwuga bageze muri sekiteri cyangwa se bajya no hanze y'igihugu gushaka zikora ko kazi karahari kabo. Ntabwo turabona nacyo kiracyari ikibazo twariho tukiganiraho na PS dukeneye mu by'ukuri kubona urwego duhagararira si no kutuvugira duhagararira dukorera planification dukorera kureba ibibazo bihari kureba uburyo bwiyakemuka mu rwego rwa decision making kuri ministeri y'ubuzima. Ubundi ibindi bihugu byinshi muri Afurika bifite aho bita chief nursing officer cyangwa se direction ya nursing na midwifery. Rero urwego turacyakeneye n'ubu turacyakeneye ubwo buvugizi. Ni mu gihe kuri ubu inama igiye kumara iminsi igera kuri itatu. Emi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.